best seller of the month mu bucuruzi w'ukwezi mu kigo cyose. Icyo gihe babishyiraga mu kinyamakuru nk'umucuruzi w'ukwezi. Urumva rero nanjye bambara ya marketing. So ibinyamakuru bitandukanye nabyo bitangira kundambagiza, nari urumva nari nabaye inkumi kandi nziza. Iyo watsinze cyane nyine birumvikana. Ukundambagiza narambagijwe n'icyo bita imvaho nshya mwakizi. Imvaho nshya nacyo ni ikinyamakuru. Hanyuma bandambagije banyereka ibyiza birenze ku byanjye. Murabona nanjye nari naryohewe kandi mbona mfite ubushobozi mpitamo kujya kujoyininga imvaho. Nayikoreye amezi abiri, nayikoreye amezi abiri ninjiza bishimishije, ninjiza bishimishije. Banyereka ko mbiba kandi ari ryo wabizanye. So urumva nibuka ko ninjije miliyoni mirongo itanu ngenda. Kandi pasenteji yavugaga amasezerano twari twagiranye bavuga ko uwarenze tageti bamuhereza 20%. So 20% za miliyoni mirongo itanu muri bukube murabyumva. Bahita bambwira ko ndimo mbiba bakira ku mushahara. Bakize ku mushahara natangiye nanjye kubabara kuko bamwendaga miliyoni mirongo mirongo icyenda. So miliyoni ibihumbi mirongo icyenda ku muntu ufite ubushobozi bwo kwinjiza miliyoni icumi numva narababaye, nta kindi nakoresha. So noneho ngeze rero mu kwikorera, kubabara byambwiye kwikoresha. Ndimo nkorera iyo miliyoni n'ibihumbi mirongo icyenda n'udutransiporo bashyiragaho amagana mirongo itanu mu cyumweru. Hanyuma nereka efuperi mu mirongo itanu mu kwezi. Nibwo natangiye gutekereza niba abantu banyuze amahirwe bifuzaga nakora iki. Ntabwo nahise ngasezera ariko nabasezera mu mutima. Basezera mu mutima nahise ntekereza, ntabwo ari ibi bintu dukora ku kindi nabikora. Kuko iteka maze gukorera izo icumi mbonye ari pasenteji ntabwo nababajwe kuko nishije mirongo itanu numvaga nejejwe nuko nibura nshobora gutangira ka bisinesi gatoya kazabyara ikintu kinini. So hanyuma mu kugwa mu mutima rero numva ntangiye kubyanga nahise ntekereza, niko natangiye gutekereza ku bintu bijyanye nanjye no kuba nashyiraho ikinyamakuru. Gutekereza nkareba za newspaper, nkareba online, nkareba magazine. So reba icyakoroha kurusha ibindi kuko icya mbere cyiza ari umusezi ubishoboye. So niho rero nahise ntekereza magazine nyikorana n'akazi nsanganywe ka buri munsi. Nitekereje nigiramo amahirwe nibonamo miliyoni cumi n'eshanu, nibonyemo miliyoni cumi n'eshanu bahita babivumbura. Mu kubivumbura nanjye nifura mpita mbasezera kuko numvaga ko nshoboye, nari natangiye kubona ko nshoboye. Uhereye uwo munsi ntangira kwikorera rero, ntangira ndi njyenyine, ndetse n'umwanditsi nshaka abanditsi nshaka uwo bita ba dizayina afite kapasiti yo kubahemba ntangiye. Bibiri na cumi na gatandatu kugira ngo ihera ubwo ubwo narabitangiye. So kuva icyo gihe kugera uyu munsi ibintu bimeze neza nta kibazo. Hanyuma rero ibyo mbivugiye iki, ibyo nari mbivugiye kugira ngo nawe uri aha ngaha urebe ni gute wakubaka imbere yawe cyangwa se inzozi zawe. So nyuma yaho akazi karaboneka, nibagiwe mba narazanye muri zimwe ariko hari zimwe namba zimaze kuza muri layiburari yanyu hano na byose mwagiye muzibona.
umunsi wa none icyo nashakaga kuganira namwe ni iki. Icyo nashaka kuganira namwe batumije ko mperuka hano vuba cyane 2008 kandi 2008 nahabaye nanganaga namwe ukuvuga uko mungana nari nambaye umwambaro nk'uyu ariko mu kubaka jeans zanjye buri munsi umwaka watambukaga ndeba niba icyo icyo nshobora kuba nakoze naje kwishimira iriya gahunda ya leta y'imihigo iriya guhiga ni ikintu cyiza namwe nakesha rero ibyiza byacyo urumva ko bimwe nababwiye buri mwaka nageragezaga kwikorera evaluation nkareba ese ntabwo bintu natekereje kera nyiri umwaka uragira inka birashoboka ndenajyaga ntekereza ko mu myaka itarenze 38 ngomba kuba mfite PhD narabitekerezaga imyaka nkayikurura ni uko kwiga nabifatanyaga no kuragira so gahutatu n'umunani ntiragira ndacyafite hope maybe mu bitarenze mu kwa cyenda mpamya ko PhD nzaba nyitangiye kuko ifite capacity ufite ubushobozi bwo kuyiga niyo mpamvu nariseka ngo mutaza kugera mu ndabirataho ahubwo nashaka kugira ngo namwe ndetse nk'ukanguye bamwe ndetse nk'ukanguye bamwe ariko icyo ushaka kuvuga cyiza gikomeye kurusha ibindi ukwiriye kwigiramo ni icy'uko igihe cyose ufite indoto nziza kugira ngo uzigereho ntabwo ugenda nk'abandi akomeze karumvikane ntabwo ugenda nk'abandi ugenda nkawe kugira ngo bino mbabwiye mbe bigezeho nabyubatse ni mu orevo nandi mu wa gatatu mu mwaka wa gatatu hano hagati mu wa gatatu barimo segonderi bano mwese ni guhera mu wa kane urumva ko mukuze njye nabyubatse guhera ndi mu mwaka wa gatatu segonderi nabikoze ne uyu mwaka wa gatatu segonderi narije nitekerezaho nari maze hari bya biga babita adolesanse ibintu by'ubugimbi byari byamfashe nibera ku kayoga n'utundi ariko nikore evaluation nsanga ngiye kubivuga nsanze ngiye kubivuga ndafata umwanzuro ndabireka ndetse nshaka n'icyamfasha kugira ngo ndeke burundu niyo mpamvu nayibabwiye rero ko ugerageza kugenda bitandukanye n'abandi ugatekereza bitandukanye n'abandi ndetse ukanywera mu kabari gatandukanye n'akabandi iyo nitugera ngaho mu guhindura yaba akabari cyangwa iki bisaba kureba abari hejuru yawe ukabigiraho amafaranga meza navuga ngo aryoshye
ariki muri mwebwe ni abenda kurangiza bafite iyo talent hari igihe nabahakaze sibyo abafite iyo talent atari ibyo bize kuko ku isoko ry'umurimo nahahuriraga n'abize ahantu hakomeye kandi heza ariko badafite iyo talent so umuntu ufite iyo talent rero we nshobora kumuha akazi kuko nta kibazo rwose sibyo bivuze kuba na contacte wumva abafite iyo talent iyo tuganiriye gutya mpita mbibona hanyuma rero icyo abayobozi banyu bari bantumiriye ntabwo byari ukubabwira ibyo gusa icyo nababwiye ari ugusasira kugira ngo nawe nibura icyo bita ubuhamya kugira abantu bafashe kuko umuntu yiyubatse ukumva nawe ushobora kubikurikiza kandi bigashoboka igihe cyose iyo nabaga ndi mu rugo narebaga televiziyo ariko nkabasha kureba abantu bavuga ibintu by'ubugabo kandi bagenda nk'abagabo natangiye kugenda nk'abagabo ni ukuvuga ngo ntabwo nabashaga gusipeninga ifaranga ryanjye natangiye gusipeninga ifaranga nuko mbona kuri konte amafaranga abarika mu mamiliyoni ariko kibarika mu magana ntabwo nabashaga gusipeninga amafaranga so ako rero namwe kabakangure kabafashe gutangira gutegura haracyari umwanya munini gutangira gutegura ese nuva ku ntebe y'ishuri uzajya hanze uzakora iki uzaza gusaba akazi uzikorera uzagira uti icyo nakubwira cyo mu bintu nka bitatu gusa byagufasha yaba bene data batwicaye hano imbere barangije bumvise ko harimo n'abakoze na neza cyane bari buze kubishimirwa hari ikintu kimwe gishoboza umuntu urumva abavandimwe bagenzi bange mwarangije kimwe na njyana ikintu gifasha umuntu cya mbere ni ugutinyuka se mwanyumvise ikintu gifasha umuntu cya mbere ni ugutinyuka munsi nakoze lisite y'ibigo numva nakoramo kandi bikomeye nayikoze nta muntu nziyo kandi nayikoze ntabizi niba bari bumakaze ariko byararenze aho nageze ibyo byose ubona uburyo nasobanuye uwo ndiwe n'ubushobozi mfite bisaba rero kwitinyuka ariko nyuma yo kwitinyuka ushyiramo imbaraga zirenze izisaba najyaga mbyama saa moya cyangwa saa mbiri ariko nibura saa kumi nkakanguka nkatekereza ikintu ndi bukore nkatekereza n'iki ndi bukore ese tageti bampaye ntibashe kuyigeraho ibyo nabitekerezaga saa kumi n'imwe n'ebyiri nkakaraba ngahita ngenda kandi nageraga ku isaha y'umugoroba namaze kubona ko ukwezi kuzarangira tageti nayigezemo rero ntimuzitinye ako niko nshorejeho ntimuzitinye umuntu wese arashoboye ikintu cya mbere cyica future yawe ni ubwoba bwo mu mutima ubwoba bwo mu mutima bushobora kwicira future iby'ingenzi amazi masuzi muraho hanyuma rero mperutse hano kera sinzi niba mubonye ngo ndashaka kubabwira akantu kamwe mperutse hano kera urumva ko maze kwibagirwa ubuzima bwa kinyeshuri nsigaye ni ubuzima bwa kiyobozi rero naza kubasaba kugira ngo mugerageze kumurikira iminota mike cyane ntawamenya hari igihe n'ejo namwe twa mwazamura uyu mwambaro hanyuma tugakora sibyo hanyuma rero nk'uko babwiye amazina yanjye yitwa nitera ernest nabaye hano nambaye umwambaro nk'uwo uyu mwambaye nahavuye mu mwaka w'2008 si vuba se
Sivuba. Mayo kamu diberi munani, kamu tadi jera, namu itu, tuzawa tua riba, tuzanya tua huria, aga, baca kusinya lalu kaya masih di cibo, cabut pesuruh ya ibu yang nunggu, ubu yang mana, anjene, jangan buat ini, mungkin orang tadi usah buat tampil tadi nishi. Nyukukannya nama kami atau harus kita mau bayar experience dihance mobil tadi saya tapi bukan kami kamu sehingga ibu tu mau lihat pura ibere aku kau ini tak aku kamu syarat je. Hanya orang di Indonesia yang mahu komentari je, apa nas naga ni, na komisi kaminusa, nara ni je, baca lah, kuli diberi na cuma kata ti sosa, na semasa semuri diberi na cuma kata apa, belum baku virus. Hanya Nomori busa kumuri chao, baadhiyeko nikorea, ita tangu chera, ita tangu fubari kose, kani jisehone chao basumo na bidiramat. Kuri mose, nomori busi, ita na samakuru baadhiye, ita light publication, ita kisha wa light magazine. Chini ya makuru soka mrekeza mwanamwaga kambi chikala na muzama kukwa tendea hivu barangi yao mnaje mchimona mwana Amerika wachimona mwri Lightner of Congress mwri Canada wachimona mwri Mierbos Lightner so icho na mabakie leo tulivu gani leo jitoya na kusemu hivutu mwanatekura mbile na shaka kuwa nyurilamo mosha abacha kupa mwondu afuze kujeza adeze kujo hifu uje kujeza shash bibili ni mwanani ni sabla Wajar kita bawa dua ye, nama itu dua ye bibir na nakari, bibir nakari. Bibir muka umasa, para awak ni muka ni direktor kakaknya, jalan ni mahu punga, jangan boleh kalau masih lepuh dua ye lima bibir. Bibir ni cina nak usah kasih kamu wajah suri, nama yang kami kita bawa mater. Iko naga kuzame zatatu. Anima bibiri na chumi, naje ukora mzee mosiwaze. Naenda rangi jana mori kwa bibiri. Iko mikopji kwa. Ndio ukora mori jeshi nzwe, mtu mbolese miso. Mosiwaze na mzee ni akili. Ni kich na mzee yeyo. Musi wanza na wa yeyo ni gana kaminozi. Mpu yeyo najie kuwa mwoditeri. Nakole chigo chanya chanya wa yita eme na nasosete. Ni woditi mfamu. Agyuma yumaya aurelo nasha chishizumutu mwonu ashomora pi kore. Nyuma mukulisha kisha bichi yenu kwa mbuje bose mutamu kani. Jewe muka na danje nungasha kuzamu mkobi. Mkobi tala wariko kitichizi leko izashobo. Kuko mbusha kanu mbushobo. Mwanda mifuga hali wajienzi wachu na wanyi wa kusewa ni hanze. Ibireba cyane ndetse namwe mukiri ku ntebe y'ishuri birabareba kandi cyane kuko nimwe mufite amahirwe
naruta ayabari ya kukomora cyari hasi bishoboka ko wabitegura hanyuma ajyaga ntekereza ko nzaba umuntu ukomeye ariko nkashaka inzira bicamo sinzibone neza ariko nyuma iyo watekereje ikintu hari icyo bita kurinda indoto kurinda indoto ni igihe warose hanyuma inzozi zaba zari nziza ukaza guhitamo ukareba uburyo wazirinda kuko nari naragutekereje uhereye urwo rugendo akazi mwumvishe natinzemo n'ak'imyaka ibiri n'igice kandi twose ntabwo twabaga ari tushye ariko nageraga mu kazi nareba uko bihagaze nkavuga ngo bishobora kuba bitakize umuntu gukomera birabijyana no gukina hanyuma niyo mpamvu nagendaga mpindura akazi kenshi inshuro nyinshi so muri 2012 yenda gushira nibwo nahindura koko mu nzego z'ibanze bwamwembaga itari ibanga bwamwembaga ubuzima nageze kuri 275 275 ariko nkabona ko nta kintu ashobora gufasha umuntu agakira ndashaka kwihuta kugira ngo ngire nko kwikorera kuko nibyo iby'abantu bose baba bakeneye hanze aha ngaha tuba dufite abantu benshi badafite akazi batabibaza n'uburyo baboneka ariko bakaba banatekereza uburyo byashoboka kugira ngo bakabone nahise njya muri iyo boditingi famu nayigiyemo arimo nsoza kaminuza ngezeyo ndebye umushahara n'akazi uko bingana nsanga ntibireshya ngihitamo guhita ngahagarika icyo gihe nahagarikaga akazi ntarabona kandi ariko icyo nabaga nshaka kugira ngo ndebe icyisumbuye kurusha ikindi so nyuma yaho rero naje gutekereza ibintu bita kwikorera bigenda bite muri 2013 yenda gushira nishyira 2014 ntekereza umuntu yikorera gute hanyuma naje gutekereza kwa prayida mu bigo bigera nka 3 natekereje kuko nari ndangije kaminuza nari natekereje muri beka ntekereza MTN numva ukuntu abana dutekereza neza ariko numva niyamenyera ko ashoboye hanyuma ngiye muri beka nsanga umushahara wabo urangana na wa wundi nasize mu murenge aho ngaho ndahihorera narasimbuka ngo ngere muri MTN nshaka kuri bayise iyo bita the new times ikinyamakuru cy'icyongereza gisohoka buri munsi hano mu Rwanda hanyuma nigezeyo nsanga ifite choice ebyiri uburyo barekrutinga abakozi hari umukozi wigenga n'umukozi bagenga bampitishamo banza kubasaba kunyereka opportunities za buri kimwe hanyuma baza kumbwira ko umukozi bagenga nibura bamutangiza ku 1500 hanyuma umukozi wigenga bakaba bakwishyurira icyo wazanye nk'uko urugero nari ngiye muri firigi ya marketing kandi marketing ntabwo nahuye nayo muri mu masomo yose nize ndumva muri secondaire nayo kiriya ni comptabilité muri kaminuza niga comptabilité n'ubundi masters niga finance urumva ko uretse agasomo kamwe twajyaga tubona nka marketing ko none narayize so babasha kumbwira ko umuntu wigenga nibura bamuha 18% 18% ku ijana y'ibyo yazanye noneho ndakompiyaringa ndababaza tageti nk'umuntu ni iyihe barambwira ngo tageti abari miliyoni 10 ku kwezi baguha we kuzana nsanga uwazanye miliyoni 10 bamuha 500 n'uwazanye miliyoni 10 bamuha 18% ndakompiyaringa
nsanga 80% ashobora kuba ari ufata menshi nsanga yabikoze yabona nibura miliyoni n'igikirenga so nahise mpita mpinjira ubwinshi kuko numvaga icyo nashakaga ari ukwikorera none bari icyo bita kwikoresha mbisemo ukwezi kwa mbere ndafeyiringa mbona ubusa hanyuma ntangira kwibaza niba yumva nifatiye 500 ukwezi kwa kabiri nabonye makeya ntabwo yarenze miliyoni 2 n'igice ubu twari dutangiye kuza dukeya tubasha kukabarenga transporti yanjye hanyuma mu kwezi kwa gatatu nabashije kuhacivinga tageti yanjye ndenzaho so immediately umushahara naruzinze amezi abiri atambutse narawubonye ndarenze ubwo mpita mbara inyungu yarenzeho hanyuma uhereye uwo munsi ntabwo nongeye kujya munsi ya tageti numva noneho ntangiye kwigira ariko nabitanye natekerezaga ni gute noneho atarimo wanumyinge nakituma nkagira ikintu gisa neza so nyuma y'amezi atari menshi bigeze mu mpera y'umwaka ari muri